Ngo warakaye, ngo nagututse, ngo followinge nde? Nga followinga uwihashe, ureke gufollowinga nyoko yacoro. Mwebwe si mwe mwambwiye ngo ningire, ngo nimpindure izina, ngo muzansupportinga? Ngewe ikintu ndi kwibaza ni iki ngiki: gute mwifata mukabwira umuntu ngo nahindure izina akabikora? Kubera ko guys, njye ntabwo mbafata nk'abafana, ahubwo ni njye mufana wanyu. Njye ndabafana guys, ndabafana ku rwego mutabyumva, kuko mudahari nanjye sinakabaye ndi hano. Ni njye mufana wanyu. Rero mukore ibintu bishimisha umufana, akomeze abafana. Mufollowinge nyabuna, mugende muna subscribing kuri YouTube, izina rya Hamwex ryavuye mu nzira, Uwihasho. Instagram, Uwihasho. Mugende mufollowinge nyabuna, tureke iki gisaza cyasaza neza. Ejo heza narahagize mbamo, ariko no ku mbuga heza ndaho ndahakeneye. Kanda shagira wowe, ego sha, wowe ndabona utangiye gukandaho. Ehe, yego sha, urakoze kuba urebye iyi videwo, urakoze no kuba ukanze ku gasaraba, umutima n'agakabutura. Share ku bantu 10 basi nabo babibone, duhure.